undi kariya gahugu kigiraga gahugu kahatari, twongere tugasubize ku ntebe kicaraho, kajye kadusabiriza tujye kuri serumu Perezida Kagame yavugaga. Birababaje kuba Perezida Kagame yaravuze serumu akaba ariwe kuyiducomekaho. Kuri ino dosiye ni Prime Minister ufite ikibazo, ntabwo ngiye kuvuga ngo ni minisitiri runaka. Ntabwo hari indi mumweguze kumweguza icyo byaba bisobanuye ndakizi. Ariko cyarimo ikibazo Prime Minister. Ntabwo bishoboka ko abantu bishyuwe amafaranga hejuru y'ibyunzwe biyushye ngo bubake uruganda, ubanzeho nta n'uruganda na rumwe urubaka Prime Minister, ntabwo uzi imvune zabyo. Ariko ubundi muri abayobozi bose, niyo mpamvu muri guverinoma kuba tudafitemo umucuruzi ni ikibazo. Ubundi FPR nta n'impamvu idafite yo kudukandagira burya kugera kuri rank ya full general. Ntabwo bishoboka. Uramuka aramutse ibyo yandika kuri social media ari we mu buzima, ntabwo Kagame yamwakira mu biro rimwe kabiri. Umugabo Kagame ntabwo ashobora kwakira utari seri rimwe kabiri gatatu. Abo bajya bita ngo umutwe w'iterabwoba ubona muri RNC nibo ujya kubona ukabona bari kuvuga ngo Rujugiro yatanze miliyoni magana angahe z'amanyarwanda rarara. Ariko muri zino opozisiyo zisanzwe aba bandi nta muntu wabona yatanze arenze ibihumbi. Ntabona no mu manza za zindi zo kwa Rusesabagina, nta hantu hari aho ugeze wumva avuga ngo yatanze ibihumbi makumyabiri by'amadolari. Awe kereka ibihumbi ijana na mirongo itanu bavuze byavuye muri Perezidansi Lusaka. Tugiye kubifuriza kugira ibihe byiza kuri mwese mukomeje kubana natwe ku mwenegihugu. Reka mbifurize kugira umunsi mwiza. Uyu munsi turi ku cyumweru, ariko ubwo ikiganiro mushobora kuzakibona twamaze kwinjira ku munsi wo ku wa mbere. Mwese abadukurikiye, reka tubifurize kugira ibihe byiza aho muherereye hose mu Rwanda, mu ntara zose z'igihugu no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ubwo mwese tubifurize kugira ibihe byiza, harya buriya abantu bari hanze y'igihugu ariko b'impunzi uranabo tubabara muri diaspora. Oya, ni impunzi. Hari abanyarwanda batuye hanze byo gutura hanze, hari n'abanyarwanda bari hanze kubera ari impunzi baba batandukanye. Ariko tubasuhuze, ariko duhuze impunzi z'u Rwanda. Rero mu bajya bavuga bati natwe ko muba mwatwe bagiye mujye mudusuhuze. Ni agashya kuba igihugu cyo muri viziyo makumyabiri twaharaniye ko kigifite impunzi, ariko mu guharanira ku bibazo bituma abantu bajya mu buhunzi bihagarara n'abari mu buhunzi bagashyirwaho uburyo ubuhunzi bwashira. Yego. Yego, mwabyumvise, turi kumwe na Jarike Musana. Ubwo niwe dutangiranye ikiganiro nk'ibisanzwe dusanzwe tubana mu biganiro bitandukanye. Tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye, tugiye kuganira ku birebana na Minicom n'ibyo yavuganye n'abahoze cyangwa se abimuwe ahashyizwe ibikorwa cyangwa se havuzwe ko bari mu gishanga, ariko ingurane bari barazihawe mu bikorwa byabo bari bafite. Turagaruka no ku ruzinduko rw'umuhungu wa Museveni umaherutse kuzamurwa mu ntera ariko akamburwa inshingano, ndetse turanagaruka by'umwihariko no ku birebana n'abakuru b'ibihugu cyangwa se politiki y'akarere y'abakuru b'igihugu bageze ahakorerwa ibikorwa bitandukanye bitwara gute. Jari, uruzinduko rwa Muhoozi Kigali ku nshuro ya gatatu muri uyu mwaka, ngira ngo hari byinshi ruhatse kuri diplomasi, wenda nubwo atari cyo kiganiro turi buvugeho. Ni gatatu kazwi, kandi nikaba kazwi. Ariko muri gatatu kazwi ni uko abaje kwa onkiriwe nk'uko abivuga, kandi biranashoboka ko wenda yaba ari na onkiriwe ise yafatanyije na Perezida w'u Rwanda Kagame Rugamba muri Uganda. Arimo baziranye byinshi, ariko icyo nshaka kubona ni uko izi ngendo zose ziri kuba. Yewe na Museveni yaraje muri Chogam, ubundi ku ntumbere ibyari bimeze ngira ngo Chogam ndasaba ishobora kutayizamo. Ntekereza ko cyakumi imigendere y'u Rwanda na Uganda na Kenya muri koridoro y'amajyaruguru ahongera kuba iyo migenderanire byari byiza. Sinzi abajya bavuga ngo ahari Imana Satani abahagenda iruhande, biriya bintu byari birimo Imana. Ku nk'umuntu yavaga mu Rwanda akajya Kenya, ubu rwose wumva abanyarwanda gahunda ari ukujya Kenya, Uganda,
babanje kujya Kampala cyane bukiye kujya bombo bageze na Kenya kandi mu buryo bagiye atari impunzi nka bimwe tuvuga cyangwa bimukira ari ukujya gushaka amaramuko kandi agiye kajya Uganda yumva ari mu rugo akajya Kenya yumva ari mu rugo umunyakenya uje mu Rwanda kumva ari mu rugo Uganda uje mu Rwanda kumva ni mu rugo mu Uganda ugiye Kenya kumva ni mu rugo ariko iriya proje ukuntu yari imeze neza ikintu cyayihungabanyije ntabwo cyakagombye kuba gifite abo zigisize kimugaje ubundi iyo abanya buriya ryari ariko tuzabigeraho iyo abaturage ibihugu bya East Africa ahantu twari tugeze ubundi guhungabanya ikintu nka kiriya nta kuntu ubundi twagombye kuba duhafitiye nk'abakajoriti nk'abatanu bo kubaza ngo ibi bintu mwangije mu imbaraga byatwaye ngo byubakwe ariko ubwo Muhozi byatangiye afite imyaka 40 ntabwo ari mukuru ndatekereza ko n'igihe cyo gufata responsabilite za se afite ukuntu yikorera social media afite ukuntu akora nk'umuntu w'imyaka yacu kandi nk'umwana wo mu bakire ashobora gutanga igitekerezo icyo ari cyose kuri Twitter ashobora kuba mutwe we azi ko Twitter ari ahantu ho kujya ku gatwiko nk'uko mwamwohereza inbox hagati yanyu so agira byinshi bisetsa avuga ariko abamuzi bakorana nawe bavuga ko ari umuntu muzima kuba hari abantu bavuga ko imyitwarire agaragaza cyane cyane kuri social media idakwiye umuntu wo ku rwego rwe ntazagira harega nta muntu ugira urwego rwe n'urw'abandi Trump se yari ameze ati Trump we bagize ahantu bamwirukana kuri Twitter wa ubu yari gukora icyitwa True Social andi ashaka ko no mu Rwanda bakire kurekeye kuba icy'Abanyamerika kuko agukumira ate ku rubuga ngiye biriya bintu byo gukumira Trump c'est pas vrai ntabwo ari byo ngo niba se abaturage bigaragambije ndi perezida bakajya ku nteko niba ari demokarasi koko kereka niba yarabigezemo uruhare ariko niba atarabigezemo uruhare akavuga toke abaturage icyo bigaragambiriza ndagishyigikiye nawe ntiyari akiri perezida yari yatsinzwe ni nk'aho nawe ari kujya kwigaragambya wenda yabaye perezida hari ukuntu wenda amategeko yabaye perezida muri Amerika agomba kubagenga kudasebya igihugu n'ibindi ariko nyine niba we yumva yabibashyigikira there is no problem ku buryo wawe uhita umwirukana ngira ngo Twitter ahubwo yigize no gushaka kumugarura ngira ngo niba utarashatse kugaruka kurumva yahise ajya kuri Trump Tour abanyamerika bagira byinshi byabo rero buri wese afite uburenganzira bwo kuko agomba kubaho ntekereza ko n'abanyarwanda n'ibindi bihugu n'abaganda nabo bafite ubwo burenganzira so umuhungu wa Museveni kuba yagenda gusa hari igihe akora akumva avuze nk'ikindi gihugu bikagutungura uburyo kivuze niyo mpamvu mubwiye ko ashobora kuba akoresha za social media ziko ari nka koherezanya za inbox cyangwa anabikora ari misiyo y'ubutegetsi bwawe Uganda who knows rega nshobora gushaka kubwira wenda abatariyani ko minisitiri w'intebe bashyizeho nkamwemera handikaho ko nzaza kumukwa nkamutwara ibintu byose ntabwo buri bintu byose biba muri strategy très normal niba habaho impamvu habaho icyitwa anormal ibintu nyine bidasanzwe buriya rero nawe wabona ntawamenya gusa abamuba hafi n'abakorana nawe bavuga ko hari ibyo ashoboye kandi nkeka ko na Museveni ukuntu ateye ntabwo yakuzamura kugera kuri rank ya full general ntabwo bishoboka uramuka aramutse ibyo yandika kuri social media ari we mu buzima ntabwo Kagame yamwakira mu biro rimwe kabiri uyu mugabo Kagame ntabwo ashobora kwakira utari seri rimwe kabiri gatatu uko hari ibyo akora si rimwe na rimwe se akanaza akabivuguruza kandi byakozwe n'umwana nage erega burya bayagatanze undi ajya gukora diplomasi ariko undi aba yavuze ukuri nawe niyabwiye Kenya ati ngiye kunaza sinemera intambara habe na gato nk'iyo ngo unaza nkagenda Kenya nkabinjirana mu mujyi nshobora kuba ari akantu kari interine mu bayobozi bakuru urumva ko yabivuze uhuru avuye ku perezida kandi uhuru yavugaga ko ari burada ashobora kuba wenda yarabwiraga Ruto ko atamwemera who knows kandi umuyobozi w'ingabo mukuru w'ingabo muri buri gihugu aba ari perezida wa buri gihugu
ntashobora kubikora kubera iyo mpamvu kuko sinkeka ko kari agashobora kuba ko kanamukozeho bwa nyuma wenda se akavuga ati ah ariko buriya kadi baba bakina baziziranyeho mwese ko cyahise yongera akamwizera akamuhereza mu Rwanda Ni umujeje se cyaje gusura wundi. Ayo. Mujyanama wa presidence, mujyanama muri presidence yasohoka mu gihugu na ruhushya. Yagiye ko nubwo amukwe ku ngabo ku mugaba w'ingabo z'u Rwanda kugutakira umujyanama wase. Cy'umutekano ntabwo yamukuye. Akora no vuga. General mu gihugu yasohoka ngo agiye gusura se hano. Never. Barakubeshye. So. Abana amakarita menshi muri politiki. Ari amakarita menshi politiki ni amakarita ikindi ugomba kwibaza sosiyete uyu muntu ari gukinamo ni sosiyete ye abagande baratekereza iki babona abagande mu mitekereze yawe imibare yabona abona ko gukoresha twitter muri buriya buryo biri kwa attracting abagande ngo bakuru attention ya bamukurikire nyine anatangira yamenyere ko ari umuhungu wa Museveni witwa Kaine Rugaba abarimo strategy nyinshi gusa Urimo nafite uburenganzira utanga ibitekerezo igihe utajya hanze y'amategeko. Ibintu byo guhora turi strict cyane ku mategeko nk'ibi tugiye kujyamo byo. Ngo abaturage bandi ngo bimuye badahawe ingurane ngo hanyuma ngo arabe bafite ingandu ubwo ngo nabo bagomba kumera nk'abandi baturage bose. Abo bantu se ni nk'abaturage bose ubwo tunimuka. Ntabwo ibintu bihora biriye. Bifashe cyane, ibyo bifashe cyane, ibyo bibyara abantu badukandarega. Abategetsi akabaho dukanda, akibagirwa no kurekuza gato. Erega na Museveni ugireba buriya turiya tuntu umuhungu wajya akora na Museveni atwigiramo ni uko ubashaje so ntarimo abaperezida bazanye gahunda yo kwambara kiriya kigofero hari utuntu ugenda mbona Kaine Rugaba bahuje na se gusa ise yafashe ubutegetsi akiri muto kandi niwe wirwaniye ishyaka Kaine Rugaba yari yavutse mu muryango w'abakomeye ntabwo agomba kumera neza nka se context z'abana bakiri nubana numara kubana nabo cyane uzabimenya pas de surprise muri bya bene iyo tari bwo ari nababibona wenda mu buryo bwa strategy cyangwa se bwo gutegura umuhungu kuzamusimbura ku butegetsi cyane ko hari abavuga bati mu 7 imyaka yose nk'ibihugu nka Kenya bimaze guhindura abategetsi n'umwe mu bitabiriye manda zirehera ry'abakuru b'ibihugu n'umwe mu bamaze imyaka myinshi ku butegetsi muri aka karere k'ibiyaga bigari uvuga bati wenda igihe cyaba kigeze ko umuhungu yaba arimo arategurwa muri ubwo buryo iyo ubonye ubona buhari bo Museveni bavuga ko yategekanye igihugu igihugu igitugu cyangwa yanabayeho nyine atemera gusimburwa n'abandi ariko kimwe mu bintu arusha abaperezida b'abanyagitugu benshi yahaye freedom abaturage Uganda yahaye freedom iteye uwo njuriya nabo abantu barigaragambya rwose Kampala bakayifunga iminsi ibiri polisi igakubita abandi ejo bakagaruka kubera iki kuko bazi ko polisi itari buze ngo irase mu muhanda irabakubita byose igire gute niyo byaba iyo incida mu kwigaragambya Uganda hari haba incida polisi ikarasa mu bantu arasamo ibyuka Hai ndumbu. Njyo kabyo barabirasa. Ndakuvuga mavureye masaso. Oya. Icyo kinini cya mbere na kandi buriye umuntu wayoboye neza nibwo yaba yobegeye kinini hari bimenyetso byinshi ubona. Yaje mu Rwanda abantu nyabwo bakajya kumushungera bakamukomera amashyi. Nuko benshi baba barahahiye. Ngira ngo ubukungu bwa Uganda bunageze kure burya haburamo ikintu kimwe kizahita gituma buzamuka. Ni smartness ngira ngo Kaine Rugaba nawe yanyaje muri sport ka Free Zone wendi bakago ka Free Day yakagombye kubire ari yaragiye Kampala kuza I Kigali kuko Kampala yakeneye nyine urundi rwego rwo kuzamuka kugira ngo nayo ibe nk'imigiteye imbere ariko se yakoze ibintu byinshi nasigira umuhungu we umuhungu we akaba muzima abagande bazaba ari abanyamahirwe ubwo bibasaba imbaraga nyinshi kugira ngo bitazaba ubutegetsi bwa famiye burya ntago biba bikiri byiza cyane gusa hari byinshi ntago agiye kugenda uyu munsi ariko arashaje nanagenda hari legacy Museveni asigiye abagande kandi itari mbi
urwo rwaruhande rwa diplomasi wenda nubwo ikiganiro cyabo tuzagikora ku rundi ruhande perezida w'Urundi ari video wabonye kuri Twitter agera kuri tele ngira ngo ashise amasaha make yase n'ibindi bicare muri gahunda zo gusura ibice bitandukanye agenda ubona hari ibikorwa bimwe na bimwe byadindiye akavuga ati kuki biriya agahamagara abayenjiniyeri akababwira ati gihe ntarengwa biri ubundi ku mukuru w'igihugu ubibona ute aba perezida bose biriya barabikora na perezida Kagame arabikora kuri ano maproje manini ajya kuyasura buryo erega nubwo nawe nubwo bari perezida abayobora abo bantu n'imishinga yabo gusa kimwe mu bintu nashimyemo hariya nuko numvishe iriya proje ari umunundu uyifite mu Rwanda proje nk'iriya nkakura numva gayivuga ntabwo bashobora kuyiha umurundi bayiha umunyamahanga umushinwa umunyaturikiya umunyamerika n'andi makampani yo mu bindi bihugu ari nacyo kintu kibabaje kuba usanga muri proje cumi na zingahe ziri mu gihugu nini byibuza nta na proje imwe ifitwe n'abanyarwanda full wenda ushobora gusanga ifitwe n'abanyarwanda ariko barakoze barahuje babyita ngo iki baratsindiye isoko hamwe wenda na kampani y'abashinwa y'abanyaturikiya y'abahinde se nubwo niriya nawe yari ariho yadindiraga ariko ubundi muri proje icumi mu gihugu byibuze eshatu zagombwa igihe kuba zifitwe n'abanyarwanda furu tugeze kuri urwo rwego tuvuga uti byibuze uyu munsi 30% by'imishinga iri mu gihugu abanyarwanda bazayikora ariko usanga ibintu byose ari abanyamahanga ari naho nahise mbitekereza urumva twari turi gutegura iki kiganiro cya bariya abantu bo bari bafite amakampani ari mu gishanga cy'inganda bahawe ingurane bakaba bari kubabwira ngo bayasubizwe bayasubize ni iki se cyatuma ahubwo abantu 30 baboneka kandi n'uwari washoye imari leta imusubije ku isuka fete leta y'u Rwanda nta kintu ifasha abanyarwanda ngo batere imbere ubishyize muri iyo context mu Rwanda ahantu hari igice cy'inganda yari igikondo sibyo ngo twinjiye no mu kiganiro nyirize ngo twinjiye mu kiganiro mbanze nshimira aba perezida bakora kuriya bose bajya gusura amasite na perezida Kagame arimo ariko se ubundi nk'iyo umuperezida asuye site kuriya wari uri kuvuga ngo icyiza ryari ni uko biriya byakozwe n'abenegihugu aribo bari kubikora iyo ageze uwabaza abafite wabonye ko anafata telefone agahamagara abinjiniyeri babishinzwe akavuga ati bimeze bite iyo bikozwe n'abanyamahanga bikadindira nta munyamahanga ujya udindira ndugu kirazira ariko none se nta iyo adindiye bamwirukana nk'isazi ntabwo perezida yaza kubwira nka kuri uri umunyamahanga asubira muri perezidante asinye bakukura kwenda urugero nk'ikibuga cy'indege haba harimo ibintu byinshi ntabwo ari poroje nk'iriya urabona yaba hariya yari ari ntabwo hagara n'ikibuga cy'indege ikibuga cy'indege ni ibintu binini amamiliyari y'amadolari ariko abari bagifite bubatse inyubako ikomeye mu mujyi wa Kigali abaye ntabwo ari isumi ifite ariko ntabwo ari taki yari iri kucyubaka ni injini mute ahubwo ishobora kuzaba izajya ivuye kuri sitade byashoboka ko nabonye isuma ifata poroje imwe ikayirangiza ikabona gufata indi ifasha convention irarangiza ifata stade arena ifata hari hahoze primatire ubu yafashe stade nanone maybe nirangiza ishobora kuzajya ariko ntabwo ari hafite yari ifitwe na injini muta nyuma se nibuka kampani yagiyemo harimo abanyakatari ndi kuvuga kampani yubaka ntabwo aribo barimo ndatekereza kereka niba barimo wenda ariko n'ubundi poroje isa nini iri kugenda agakerega kubera covid ibintu by'indege byabaye byaraguye n'ubundi gukomeza ushoramo amafaranga menshi bitari kunguka wayijyana mu yindi mishinga ntabwo iriya poroje ndayishimiye yasuye ari poroje nini ku buryo wavuga ngo wayiha umunyamahanga ni ikwiye kuba ariyo munyagihugu gusa ikibazo kirimo nyirayo kucyakererwa kuyuzuza nk'uko perezida Ndayishimiye yabivugaga ikibazo rero hano ni uko agaporoje nka kare usanga karahawe umunyamahanga
niho hari ikibazo kuki se gahabwa umunyamahanga hano niho hashingiye ikibazo n'iki kiganiro tugiye kugirana impamvu gahabwa umunyamahanga ni uko umukire wese hano akeneshwa ati niba inganda 47 cyangwa n'ibindi bisa nazo byari mu gishanga cy'inganda aricyo ariho hantu hanini hari harateguriwe kubaka inganda ku butegetsi bwabanjirijwe ari naho zari zirahubwo rwose mu buryo bwemewe n'amategeko harashyizwe n'ibikorwa remezo muri izo nganda sibyo abo bantu leta ikabibabwira ngo tugiye gusenya izi nganda tubaha amafaranga yanyu ikayaba abasigaye batarayahabwa ntibayahabwe kandi inganda zasenywe abo ba mbere ubwo babagiye ubwo deja abo dufite abakene bantu ubwo dufite abantu basubijwe mu bukene bari abakene abayahawe bakaba bari gusabwa kuyasubiza mu gihe ubukungu buhagaze nabi ko burya na speculation ni yowe ubukungu bwa budahagaze nabi akumva leta itangiye kumushyuza amafaranga ubwabyo iyo speculation dushobora gutuma yongera agahomba barabandikiye ko bagomba kuyasubiza niba harimo n'umuntu wenda wari ufite urabizi ko harimo abantu bafite kampani z'ubwubatsi ese umuntu azubaka nyine azasubira ku isuka twongere duhurira no ku muhanda dutera imigeri tugenda sinumva impamvu rero leta muri gahunda zayo yashyiramo gahunda yo kurushaho gukinisha umuntu iriya ni gahunda none iropeni ntabwo ari byo ari byo ngo ni ibihuha ni mu buryo bufatika gahunda yo gukinisha umuntu umuntu yari afite ahantu nubwo hari mu gishanga atemewe n'amategeko ariko ni leta yari yahatanze sibyo kuko uzi ko habaye intambara mu Rwanda na jenoside byakurikiranye nta muntu n'umwe rubona amasezerano yagiranye n'urwo rwego rwatangaga aho hantu sibyo urahubwira ngo bamuza n'amasezerano dufitanye kandi uzi amateka yacu urirengagiza ibintu uzi jeste ukavuga uti muzana amasezerano barayakuraheza nimutayabona mudusubiza amafaranga yacu nimutayadusubiza turafatira imitungo yanyu siko bimeze se ubu se urumva ntatari abantu 47 bagiye gusubiza ku isuka ariko abantu bagomba yagiye abantu muri ubu butegetsi nsigaye numva harimo ikibazo kitoroshye natwe turimo turarwana ngo dutere imbere none n'uwateye imbere bari kumusuba bari kugira kumusubiza ku isuka ntabwo tuzakizwa n'abanyamahanga ntabwo iki gihugu kizigira kiba icy'abanyamahanga ntabwo bishoboka kuba bavuga ko mu nama y'abaminisitiri iheruka kuba mu kwezi kwa 7 tariki ya 29 nubwo banziye ko abari barahawe ingurane abari barahawe ingurane mu gishanga cyahozemo inganda cya Gikondo bagomba kwisubiza mu sanduku ya leta ndetse banavuga ko bashingiye ku itegeko ryo ku itariki ya 10/2021 rigenga ubutaka mu ngingo ya 33 ivuga ko ngo ubutaka bwo mu gishanga ni ubwa leta ntibushobora kwegurirwa burundu abantu ku giti cyabo kandi ntawe ushobora kwitwaza ko abumaranye igihe kirekire ngo abwegukane amategeko y'imana niyo nzu nyine yamanitse mu ijuru araza ajya ku isi yiyandika ku ibuye ya Musa sibyo andi mategeko yose ashyirwaho biciye muri guverinoma cyangwa mu nzego bireba akemezwa na perezida wa repubulika n'inteko ishinga amategeko cyangwa n'urukiko sibyo ubundi se ayo mategeko ninde wayashyizeho ni uwo ngo n'undi uri kwandika ibyo ngibyo ni leta yashyizeho none ni leta iri kuvuga ibyo ngibyo ariko reka tubireke twe kuva amategeko ni byiza ubu ngubu ntihagire umuntu ujya mu gishanga ntihagire ujya kubakayo n'ubundi bishyiraho abantu risike iki cyitwa ibidukikije niyo wakubaka ku musozi iyo uhasenye harongera hakamera ishyamba mu gishanga ariko ukuyemo ibintu n'ubundi hagaruka imfunzo n'amazi ariko
mu buryo bwa siyanse no kurengera ibidukikije kugira ko tutagomba gukorera ibikorwa mu gishanga tuyemere gutyo ariko niba ibiza biza igasenyera abantu leta ikabaha inzu niba umushoramari leta yaramubwiye ngo ushobora ubaka uruganda mu gishanga cy'inganda ubatsame kikororo ubatse n'izindi zose za Rwanda inganda zari zirimo zose hanyuma leta nigo iyo nanone igarutse kubwira ngo ubatse ahantu hatemere warashoye miliyoni miliyari yawe ngo ngaho usenya hanyuma se ya miliyari yongera igaruke ikubita aho ngaho uko wagenda kugura ibintu bizongera bigaruka erega no mu bintu dukora tugomba gushyiramo umuntu niyo mpamvu tutayoboza imashini ngo ibintu byose tubikoresha imashini tuyoboza abantu abantu rero ni abantu batekereza none se n'abantu none se urabona abantu 47 ari abasazi cyangwa badatekereza baragiye gushora amafaranga hariya kuko ari ibigoryi abantu 47 baratekereza ni bamwe mu bantu mu gihugu twari dufite bakomeye bahaga abantu akazi sinzi uyu munsi niba bakibasha kubaha akazi kuko nyine ubwo zarasenywe sibyo wenda abahawe ingurane wenda bagiye gushaka uburyo biyekipa ahandi nubwo n'ingurane mbizi ko batahawe nabwo itarishimishije abo bantu 47 bari abantu bakomeye muri sosiyete none ugiye kongera kubakinisha barajyana n'abanganiki niyo mpamvu dushyiraho abategetsi b'abantu tutashyiraho abategetsi b'imashini biriya ni ubugome n'ubugome nk'ubundi bwose bwo kugirira abantu nabi niba rero ari ubugome byabisobanuye se ko bari kuyobora minicom ari abagome nabo ariko bayida wa mugore wavuyemo reka avemo ahubwo abantu bafite amafaranga muri beka mube muyakuramo hakiri kare ko niho yaje kuyobora niba yaragiye mu bacuruzi akaba yari asize ari kubanyaga murahere ko bafite amafaranga muri beka batagiye kuyanyaga nawe ntabwo bishoboka wishyuye umuntu amafaranga ahantu leta yashyize ibikorwa remezo ngo abantu bakorere inganda nubwo atari leta yawe leta kwa Habyarimana tuvuge mu kuri kwabyo hanyuma ngo uko ari leta ya Kagame ngo abashoye hanyuma se ubwo abazaza bavuye ku abazakurikira leta ya Kagame nabo bazavuge ngo dusenye igice cy'inganda kiri mu mujyi cyanduza umujyi hariya hamaje kuzenguruka n'umujyi ngo ibishanga bizongere bisubizweho oya ndi kuvuga hariya imaso uri kuvuga nyuma wenda y'ubu butegetsi haje ubundi ntawamenya ibyo ni ukwiteza akajagari no kwiteza ibibazo bitari ngombwa harajya abona ngo ubutegetsi hari igihe buzana ikintu kugira ngo burangaze abantu ariko maje kubona ko abategetsi b'uru Rwanda batabikora ngo turangare harimo abikorera ubugome tu biriya ni urwego rw'ubugome rwo ku rwego rwa nyuma minicom igomba kuba ikibazo kigomba kuba atari minisitiri nka minisitiri ubwo igomba kuba arimo ikibazo gikomeye kuruta minisitiri ko hari abantu bibaza bakavuga bati se yego wenda tuvuga ko ibikorwa byari mu gishanga cyangwa se izo nganda zari mu gishanga ariko si ibikorwa byo byari bihari ibyo ntabwo byari bikwiye ingurane nibyo nyine babahereye ingurane barayibahaye hari n'abatarayihawe nyine batayihawe nibo bakomeje kuyisaba none ubundi se ko tubizi neza ko biriya bintu byo kuvana inganda mu gishanga atari amafaranga ya leta si imisoro yacu ni inkunga turabizi ntabwo tuba tubiyobewe niyo akagira umuntu ushaka zivuga ngo turengere ibidukikije iyo nkunga iza ikenesha umunyarwanda ubundi ni inkunga nyabaki erega hano niho bahera abantu bahera bavuga ngo ubutegetsi bukorera abakoroni ese ubundi si ubukoroni buba bwarakoze ngo bati ok mu Rwanda hari amaze kuboneka abakiri ijana mukoresha uburyo ki abari bafite amazu asenywe
abari bafite inganda ahantu hemewe n'amategeko naba ngaba ibyo bakoraga mutangire mu bivane Kenya ku mafaranga makeya cyane hanyuma uwo nguwo mutangire mushinje ko adafite ubuziranenge hanyuma bariya bari mu gishanga bose muhite mubirukana ibyitwa inganda turaba tubisenye undi karaga gukigiraga gahugu kahatari twongera tugasubize ku ntebe kicara kajye kadusabiriza tujye kuri serumu Perezida Kagame yavugaga birabaje kuba Perezida Kagame yaravuze serumu akaba ariwe kwiducomeka gufata abakire 47 ukabasubiza ku isuka niho gufata ibiganiro 47 ukabicisha inza kugirango byumve 47 bifite imiryango bitunze kuko abo ni abakozi babo ngabo tubuye wese yakoreshaga 1000 muri shene industry shene industry urumva ibyo yabuze si abakozi be direct abafitanye relation n'iyo industry ariko byumva ukuntu bimeze none se kuki Kagame yaducomeka kuri serumu nanone kandi ari wayivuze rana bira biganda byuzuye hariya muri free zone ni nama assembly ntago ari inganda nkakuriye igikondo byari bimeze none za assembly hari n'igikondo harimo ama assembly ariko byari maze igihe abakoraga ama assembly kiriya iyo baza gufashwa umunsi abakora ibyo bakoraga ama assembly ndazira nabuze mbona karaye abivuga kuri Twitter ntago ari made in Rwanda hari ama assembly in Rwanda none se kubera iki twaba dushaka abandi bashoramari ubundi ni hano njya mbabwirira ikibazo abashoramari mpuzamahanga foreign investors abashoramari b'abanyamahanga ntashoramari mu Rwanda umuntu wiyushya kuya akuba ku ruganda leta ikamusubiza ku isuka umuntu wiyubashya kuya hari abantu bari kumuhamagara niba bagiye kwishyira siyansi abantu biyushya kuya amazu akaba atabona isoko none se urabwira ngo erega ntabwo ushobora gutunga amafaranga wenyine ngo igihugu gishoboke nawe kampani zawe zizagera aho zisubiza aho zabagombye kuba ziri kuko abakiriya bawe ni abaturage b'icyo gihugu cyangwa b'iyo sosiyete uri gukoreramo tuvuge nawe bajya bavuga ko FPR ishaka gufata bizinesi zose none nizifata zose tukaguma turi abakene tuzongera kuyigurira nta kintu tuzayigurira buriya nta mpamvu yo gukira uturanye n'abakene kira uturane n'abakire ni nayo logike tugomba kugira ariko harimo n'ikindi kintu maybe abantu barateganya kwenda simbizi buriya wenda wabona tuzagera aho bakatwirukana mu gihugu kikaba icy'abanyamahanga ntawamenya akaba ari plan mpuzamahanga ntawamenya nk'uko bajya bivuga njye mbyumva abantu babispekulating ariko ibyo byo ntibyanashoboka igihe amaraso yacu akigenda mu mubiri igihugu kizaba icy'abanyarwanda ibiriya bintu abantu bigira kaza ngo uwo waba uri we wese gukinisha abantu 47 ntago bari bageze ahantu baha abantu akazi tuzabifata ngo tubyihorere tubirebere urayabambura uyu munsi nidufata ubutegetsi tuzayabasubiza ubundi kimwe mu bintu mba nifuza ni uko abantu bose bakeneshejwe n'abanyamafuti bo muri ino leta leta yazabasimbura yazabaha impuzamarira n'ingurane abasenyewe amazu abasenyewe inganda abimwe amasoko kubera za ruswa abantu bose bakabona bakagira icyo babona n'ubundi ni imisoro n'ibyuya byacu n'ubundi bya byuya bikongera iki kandi aho ayo mafaranga yava ntihabura bitabaye ngombwa ko tuyakura mu misoro y'abanyarwanda abantu niba bashaka ko ariko ibintu bizagenda rega nabyo bizagenda gutyo hari abantu nabonye bagenda batanga ibitekerezo bakavuga bati birashoboka ko wenda hari harimo n'ibikorwa by'abashoramari byahawe izo ngorane wenda bakaba baramaze no kujya iwabo mu bindi bihugu cyangwa se aho baturutse icyo gihombo cyo ku ruhande rwa Minicom bazemera kugifata ese urabona aba baturage mu biganiro Minicom bivuga ko yageranye nabo urabona biteguye
Ese ubwabona haraho amafaranga za ariko abantu bo muri minikomo bagira n'umwanya wo gupfusha ubusa nayo impamvu dukomeza gukena ntabwo tuzigera dukira dukora kuri ntabwo bishoboka uriya mwanya wo gufata gutekereza ngo umudusubize amafaranga yacu kandi barahaye abantu bashoye imari mu Rwanda bakayongera bakajya kwishora mu Rwanda kuko abenshi bimuri inganda bazijyana aho zagombye kuba ziri abandi ubwo ni abatarayabonye bicaye bari mu bukene aho kugira ngo utekereze uvuga ngo uyu muntu namukuye mu gishanga mugenera aya ngaya ibintu akora natwafatanya gute ngo tubyongere agaciro ko buriya umunimuri niko mubariya mureba barimo ari aba minisitiri ari n'abandi bose na nta n'umwe wakuye mu mufuka we bariya ni abakozi bacu turabahemba bariya bose bahembwe n'imisoro ya bariya abantu bari kujujubye n'uyu munsi none aho kuba batekereza indi mishinga migari bari gutekereza umushinga wo kongera gukenesha umuntu wari warakoresheje ibyuya bye ngo akire avuga burya abanyarwanda turi beza umuntu ukenesheje abakire 47 nka kuri intambara iraba intambara y'amasasu umuntu wakoresheje ibyuya bingana kuriya akuba ku ruganda undi iyo umukenesheje akoresha amaraso ariko abanyarwanda amaraso yamenetse ni menshi nta yandi dukeneye tuzakoresha umunwa dukoresha umutima mwiza abantu bazajya babona yenda tubikora bagire ngo ntiwashiriyemo ko abantu umutima washize tuba ahantu burya umuntu aba yababaye umuntu wakoreye amafaranga yakuba ku ruganda uruganda ni ku byuma ariko ukarusenya cyangwa ukamusaba ko rwikuriraho yaragiye mu Bushinwa agashaka ibikoresho akajya i Burayi agashaka ibindi akagiye muri Kenya agashaka ibindi akaza kesitara agashaka abakozi ba mbere bakamunanira agashaka ba kabiri agashaka manager mwiza akabona birakunze agatangira kunguka warangiza ukamusubiza ku isuka icyo cyunzwe yatakaje kiba ari kinshi cyane ku buryo agikurikije amaraso nta kibazo cyaba kirimo ntago mbona ubuswa bwuzuye muri minikoma mu gukora ibintu nka biriya abanye najyaho nibaza n'impamvu abantu badaha abantu bafite ubwenge akazi najyaho mbyibazaho nibaza ariko kuki abantu badafata abanyabwenge babaha akazi kumva imaje kubona ko aba ntabwo bakeneye abanyabwenge baba bakeneye abantu bazajya kuri dosiye tu ngo uhere umukozi ahanaha niwe wabisinye ko nta munyabwenge ngewe ugishyize muri minikomu nicayemo ukambwira ngo tujye no mu nama y'icyo kintu sinajyeyo ntabwira ntabwo umutegura inama yo kureba uburyo twakemura ibibazo by'abafite umuceri udatunganyije neza cyangwa bakagombye kuba badukorera amatelefoni ameze neza ntabwo najya najya njya mu nama ni nka ziriya ni ukuri ku Imana ziriya nama ni iziki ubwo ngo ba Fred Monsieur zigahita zigenda hoteli zigahita zishyurwa ubwo n'imisashara yabo ikaba irahari uwo munsi kuko baba biriwe mu kazi inama rwose abantu turi kubumvisha ko bagomba kudusubiza amafaranga what are you crazy ahubwo si inama y'abaminisitiri iba yarabyemeje ubu inama y'abaminisitiri yicaye muri perezidansi iteki yakubaha prime minister ufite ikibazo kuri no dosiye ni prime minister ufite ikibazo ntabwo ngiye kuvuga ngo ni minisitiri runaka ntabwo yindi mumweguze kumweguza icyo byaba bisobanuye ndakizi ariko harimo ikibazo prime minister ntabwo bishoboka ko abantu bishyuwe amafaranga hejuru y'ibyunzwe biyushye ngo uba ku ruganda ubanzeho nta n'uruganda na rumwe uruboka prime minister ntabwo uzi imvune zabe ariko ubundi muri abayobozi bose niyo mpamvu muri guverinoma kuba tudafitemo umucuruzi ni ikibazo apana umucuruzi kuko yabaye minisita akabona ifaranga agashora oya umuntu wafuye from the ground akiyubaka agahiga amafaranga
ndi muri competition mpuzamahanga buri inganda inganda ntabwo ziri ari competition lokali gusa buri ama international competition mu nganda buri cyangwa ukora intebe ugasanga hari ziva Turikiya hari ziva mu Buhinde hari ziva mu Bushinwa hari ziva mu Butaliyani uri supposed nawe gucuruza kuri iryo soko karita imwe nk'iyo muntu uwo muntu wishyikiye kingana gutyo ari muri guverinoma hari ibintu batajya bapasa kuri kw'Imana ngewe ndabizi neza ko yajya ahagura bavuga ati nyakuba perezida wa Repubulika ibi bintu nyakuba premier minister avuze ntabwo ari byo ari na ministre muri guverinoma ye ntabwo bibaho abantu 47 bishyikiye urabasengera nta kibazo ni mu nganda muduhe makeya tubashe kongera kubasha kuyinstara ibyo ni byo bita gukunda igihugu wundi nta kibazo mu ruganda rwanjye narimaje kugera na brand yabyo birimo byo bitagunduye narimaje kugera kuri miliyari 10 ni mumpe miliyari nongere nge kwisetinga bushyashya kubera gukunda igihugu n'ibidukikije nemeye guhomba miliyari 9 hari igarabi n'abantu badashaka sinzi ikibazo aho rero none cyagiye biza kuvuga ngo imyanzuro ya guverinoma iyiza ifite inyungu abanyarwanda ni iyi yibuze iryo tegeko risinya risohoka iryo bumva ngo bayasubize iyo risohoka rivuga ko leta ishaka inganda ya 50 itera inkunga ubundi nibyo muri guverinoma bagombye kuba bakora hari banki twatangije ishinzwe guteza inganda mu Rwanda imbere turashaka dufite miliyari 500 turashaka inganda ziri serie mu myaka 3 dukorana nazo turashaka ko ibi bigomba kuba bitunganirizwa mu gihugu cyacu natwe tukajya kuri international competition ariko nyakuba prime minister ufite ikibazo gikomeye umunyapolitike wese agomba kwisanisha n'uwari we n'uwatari we nyakuba prime minister ugomba kuba umusivili ukaba umusirikare ukaba umupolisi ukaba umushumba ukaba umushumba w'inka n'ibindi bubugondi kuba umworozi ukaba umworozi ikindi ni iki ukaba umucuruzi abantu bose ukajya mu nkweto zabo nk'uko wajya bivuga ukaba umutekinisiye wubaka ku nzu ukumva icyo kintu abantu 47 birushya kuya ku mutungo wawe wawe urabasenyera ngo bigenderaho ntabwo bishoboka bivuga ko bishyuwe miliyari 22 ntumva nyine ariko ubwo urumva hishyuwe nka 26 muri babandi 47 urumva buri wese yahawe miliyari hafi aho muri arundi soma miliyari 22 zigasubiza igihe ku mwana we kuki tubabasaza uwo mushinga wishyuyemo miliyari 20 ariko leta ntukajye mushaka kutwigiraho abana beza ubu se tuyobewe ko buri gihe kurengera ibidukikije aho ha miliyoni 200 300 z'inkunga da none mwamukuyemo twa miliyoni 20 tw'amadolari mudutera abana hari igihe wumva ibintu abantu bavuga n'ibyo abantu bakora ukabona harimo imirongo y'umutuku hagati aho ngaho uravuga duteze imbere inganda warangiza inganda ukazisenya ibyo se nibi dukeneye za made in Rwanda nyinshi ukeneye made in Rwanda wayisenye deje ahubwo muri aya mafaranga miliyari wenda tuvuge 300 tumaje gufata z'ibidukikije yagombye kuba hari abari mu nganda wababwiye ati noneho namwe muzajye muyadusubiza mu misoro si byo ni za TVA mu nyungu ku musoro kuko iyo winjije tuba tugeze kure mu gusoresha ariko wababaza aho yagiye twarengeye ibidukikije akanyaru karacyari ikigina Nyabarongo iracyari ikigina Akagera karacyari ikigina Nyabugogo iracyari ikigina
igishanga nta gishanga kiratunganywa uretse icyando mu nyandungu bagiye baremarema mutuntu utamenye uduki ayandi ari he hanyuma amafaranga yaje ntitumenye aha nari yanadusenye inganda mu Rwanda nta nganda zigihari yere uzaze tugende igikondo tuzenguruka urebe imirongo purasitike ntiyafunze hari nabonye bateze iki kuri oil what nta ruganda ruri igikondo ahantu hahoze inganda utazi umuntu niba ku mubare ziri hejuru ya 50 nta ruganda n'umwe rugihari umva mu gishanga bakuyemo ku musozi zirafunga buri se icyatuma tudakena ni iki ibiciro bikazamuka kambwire igihugu gifite ibibazo biri seriye ariko kimwe mu none bimbabaza ubwo muri opozisiyo tutavuga ibibazo biri seriye dufite nk'aba bandi bajya bavuga ubwoko da bagenda bajya muri ya 47 bambwiye ko hari ubwoko bwakozemo n'ikiganiro tugisoza ahubwo negire gusura munyapolitike mugenzi wanjye hanyuma wenda iyo turebye ku birebana n'ibyo byose dore ko Minicom ivuga ko hari uburyo zumvikana n'aba bacuruzi mu kwishyura n'igihe ntarengwa bagomba guhabwa cyo kuba bamaze kwishyura amafaranga agasubizwa mu isanduku ya leta ndetse bakanavuga ko hari konti iri muri banki akaba ariyo amafaranga agomba kuzashyirwa iyo ubirebye uburyo bw'ubundi guverinoma yatubwije ukuri niba yatangiye kubura imisoro ikaba yatangiye gutaka igashakira turongera dushyiraho agaciro development fund wenda ndagira ngo umbwire kuri iki kintu uburyo bw'umwishyurize wowe iyo uburebye oya leta ishobora kuba yabuze amafaranga nitubwire ko yayabuze tuyitere inkunga agaciro se ntitwagateye inkunga erega ntabwo twifuza kubona leta yacu yasebye burya leta yawe yisebye niwo wusebye sibyo bashyiraho agaciro development fund tugatera inkunga bakagarura niba leta yabuze bije ivuga uti noneho na miliyari 20 turazikura he bati mureke twishyuze ba bacuruzi twahaye amafaranga baba twabara babikije nyuma yo gusenya inganda kuko gusenya uruganda rw'uriya mucuruzi we ntabwo bishobora kuba nta n'impact byamugizeho nk'uwo mucuruzi yari afite n'ibindi biganda byinshi n'ibizu byinshi ariko abanyarwanda igihugu cyabibombeye imisoro cyakoraga muri ziriya nganda nta yijyanye abakozi bakoraga hariya ni abashomeri niyo mpamvu usigaye ujya kimurura ugasanga abantu bari mu muhanda bose ntacyo bari kumara ba PDG se baracyabaho mu Rwanda niba imisoro zivuga ko yabuze kandi leta ikavuga ko hari imisoro yigomye kugira ngo ibiciro bimanuke ubundi bivuga Prime Minister ufite ikibazo ugomba kumenya ko ufite ikibazo ikibazo kiri muri rura buriya iyo umuntu akubwiye ngo ndashaka randevu nawe ukayimwima umubwira uti wowe uri umuswa ariko nzabikwereka ko atari umunyabwenge uri mu Rwanda wenyine mu by'ubukungu ushobora gusanga hari abana b'imyaka 23 bakurusha ubukungu nyakubahwa Prime Minister rero umubwiye ngo hari ikibazo gihari nyamara wareka wampaye randevu nkaza nkakwereka ibibazo dufite biri nyirizina bibona abantu twarahungabanye abasazi babaye abasazi nkangurira abantu bose ngo bafite ikibazo cyo mu mutwe bajye kwivuza indera kuko abanyarwanda dufite ibibazo ntaho twabihungira umunsi ntacyo guverinoma yenda gukora nonaha ngo tubone akazi ntacyo yenda gukora ngo tujye guhigahiga tubone amafaranga rero kandi ibyo hari igihe bizagera bigashoboka bizashoboke tukiri bazima mu mutwe abantu mujye kwivuza mu mutwe harimo n'abo muri guverinoma hanyuma minisita nawe ashobora kuba afite abajyanama babi nabo bagomba kuba bagomba kujya kwivuza narindi kuvuga ku kibazo cy'aba baturage ariko buriya muri ziriya minisiteri zo ntiharimo abaminisitiri bakagombye kuba barindira ko hari ibikorwa bikuru ukabona bagombye niba 70 baravuga ngo rega harya dufite kangahe ku ijana y'abafite ibibazo byo mu mutwe 40 umubare munini ubyarandiyongereye ubwo noneho no muri guverinoma agomba kuba harimo bakeya tu ntabwo byahura ntabwo habura buriya n'ahantu ngo nawe ugomba uzadukore urwo rutonde aya ntabwo narukora ntabwo namenya private life za buri wese ariko
kwa prime minister harimo ibibazo biri very serious aho kugira ngo abantu bajye gutekereza imishinga bavuge ngo ke inganda twaziteza imbere gute bari kuvuga ngo noneho nabari barubatse inganda leta ya mbere wenda yaranabashutse tubanyage ako gihe se ijambo rya asubwa kayemuze kunyaga muri ibigana muri iminsi na leta igomba kubizi kunyaga aha ntabwo ubona bashaka kuzaterezwa cyamunara mu gihe babura ubwishyu cyangwa imitungo igafatirwa ni bose ariko ntibagire ikibazo leta izahinduka tuzayibasubiza nibadushyigikire gusa haramutse hagize uwanga kwishyura nta kibazo bazabatereza cyamunara ibyo bashaka gusa mwe muzirinde kuri stress hari igihe ibintu bizahinduka ibyo bihombo mufite abantu babikavaringe ntago abantu badushobora kubaho nabi kuri uru rwego ngerage impamvu bivuga binambabaje ariko uzi ukuntu nahize kugira ngo ndebe ko nazagira uruganda ahantu ushaza uzi ukuntu ibintu bifunze uwari warabashije gufungurukirwa akagira ahagera none yafungiwe rubyiruko rw'u Rwanda by the way mbyibuke umenye ko dufite byinshi byo gukora kugira ngo tugire igihugu kizima tugire igihugu nk'ukumva abanyatanzaniya bose bishimiye kuba abanyatanzaniya bari proud tugire ubutegetsi wumva uri proud yabo ujye uca kuri meya w'akarere kawe uvuga uti nyakubahwa meya w'akarere kanjye rwose nemera ibyo mukora ubyishimiye utamurebana umujinya utavuga ngo uba yaje kumara icyane umujura n'utusorera rwanda reveniza ukavuga uti ko mwari mwakereye kuza kunyishyuza utavuga uti ndayakura uvuga uti nayakoreye ahubwo mujye muza kuyatwara n'ubundi mureka kuza kuyatwara nkayabika gusa nta cyamari nawe kandi iyo yatanze imihanda iraboneka kugira ngo ibyo bintu bizagerwaho urubyiruko mubimenye nimwe mubifite mu nshingano nshimira abasore boherereje amafaranga igihumbi babiri muri yesi konegite ngira ngo umukuru w'igihugu yavuze ko hari n'igihe wishima mu bibazo none se ko Kagame yaduteje ibibazo ntariko no kutubwira mu bibazo mufite twishimye nyine kuko turi abantu barakaye polo zero zisohokanye kubona amakoma ariko njya nibugira ubutegetsi wari ufite nibwo abanyarwanda batishimye iryo jambo uraryumvise tutitaye ntararyumvishe tutitaye ko ho usanze igihugu kimeze tutitaye kuki ntabwo twagombye kuba turi kuri uriya mwanya kabisa ureba ahantu hari ikibazo rero ntareba ahantu hari ikibazo urahabona ngeze ubwo rero wenda dusoza kuri icyo kibazo uranenga ndi muri iki kibazo ku ruhande rwa minikomu ku ruhande rwa leta nibandi ubona bakoze amakosa muri iyi poroje no kuba uyu munsi ibyo bibazo biri ikosa ni rya minikomu ariko ndanenga abantu bose babona iki babona ko ibintu ari ikibazo bakirengagiza ndanenga abantu bose na perezida Kagame niba arimo ndamunenga ntabwo iki kibazo nk'iki cyagombye kuba kiri ikibazo gihari aho uzi abacuruzi uzi inganda 47 mu gihugu ni ikintu kinini ariko uri kubyumva inganda 47 ukazisesa cyangwa ukazisesa ariyo mibare uri kuyumva reka tuvuge gusubiza amafaranga kuyasubiza se barayakura mu bukungu buhagaze nabi nyuma ya kovide none wabahaye na dedilayini si ukuvuga ngo muzayashake imuyadore ubwo n'ibiganiro byaranabaye ubwo n'abacuruzi we ntitaye ku by'abacuruzi baba baravugiye mu kurengera umutwe wabo cyane kuko dusanzwe tubizi ariko ariya amafaranga ntabwo bagomba kuyasubiza cyo kuza nibayahe leta niba bayatije leta niba ifite ibibazo by'amafaranga ariko ntabwo bizatemberaga tukagira indi guverinoma idakora nk'ibyo kwangira ne bakora ngire natangira bimenye ko iya nshoza ikene vuba yego kandi yarasigaje umwaka umwe cyangwa umwe n'igice ashobora kuzamubera umwaka mubi mu buzima niba ashaka kwiyangaja muri afere nka ziriya hari inkuru nigeze kubona ndaza kukubwira inyuma ya kamera abonye kwangira ine
Hanyuma ubwo ibibazo by'amafaranga byo bihagaze bitsunga iyo nkuru. Umva hari abantu batanze inkunga y'amafaranga igihumbi. Ndabashimiye. N'abandi bose niba udafite amafaranga menshi igihumbi kirahagije. Nasenye sa nta kibazo. Igihumbi cy'idolari. Cy'amanyarwanda. Igihumbi cy'idolari umuntu ugifite kandi tuba tubivuga. Abakire barayafite mugiye gusubiza za miliyoni 500 mwiciraguraho. Nyamara abahanira uburenganzira bwabo bwacu muri rusange nta nubwo bakeneye na kimwe cya 200 cyayo ngayo. Igihugu kikabaho kimeze neza nta muntu ushobora kuvuga ngo ngiye umuntu azaza nsenyera uruganda umuntu azansenyera inzu. Erega n'abacuruzi bo mu Rwanda ahanini pe bashyigikira ubutegetsi. Ndanabyishimiye ko abacuruzi b'Abanyarwanda bashyigikira ubutegetsi bw'u Rwanda. Kubera ko abacuruzi batashyigikiye ubutegetsi ntabwo igihugu gishobora kuranenga neza. Ariko abacuruzi burya bafite izindi nshingano ziri ku ruhande zigoye gushyigikira opozisiyo. Ko igihugu kidafite opozisiyo ntabwo aba ari igihugu gifatika. Niyo mpamvu bazaza bamukenesha kuriya bishoboke byoroye bibe nk'ibintu izi turagukenesha bishoboke. Ariko tuvuge niba umucuruzi atanga umusoro muri leta ukavaho akagira icyo atanga mu ishyaka ari ku butegetsi simvuze ngo aheje ari kuri muri opozisiyo si byo. Hari abandi ba opozisiyo hari ba Franka hari imbera kuri ni kuvugwa bemewe n'amategeko. Hari andi mashyaka atari butegetsi za APR hari na ba Jarik bataremerwa n'amategeko. Byibuze ujye uvuga uti 0.5% by'inkamu yanjye ku mwaka nzajya mbigenera opozisiyo ko nzi uruhare opozisiyo izagira kugira ngo leta ibashe gukora ibintu bituma sosiyete yunguka nanjye ndi muri iyo sosiyete nunguke. Noneho niba uri nk'igikampani kinini uri nyiri igikampani kinini wowe uzaba uri na poroteje kuko niba utanga wenda izo miliyoni 10 ku mwaka muri opozisiyo simvuze ngo muzabikore biramupanga leta ibavumbuye murabizi ukuntu byahita bigenda. Iyi ni Afurika by'abantu tugomba kubyemera. Iyi ni Afurika ntabwo opozisiyo izica nk'uko yagwa. Niyo mpamvu ujya kubona ukuntu umuntu bamukendesheje ubona ko arenganye ntujya ubona ko opozisiyo itera akaruguruko kandi si kakarenzaho buriya nta nubwo opozisiyo ibikora kuko itakabikoze. Ariko iyo nta mafaranga ahari nta kintu kigenda nta mafaranga ntabwo bishoboka. Ariko buriya abacuruzi nibamara kubisobanukirwa bakabona ko opozisiyo nayo ikeneye mu buryo bw'ubushobozi bw'amafaranga nibwo tuzagira igihugu kizima. Kandi buriya buri muntu mu gihugu agomba gusobanukirwa uruhare rwe mu iterambere. Uyu munsi mvuze abacuruzi ariko hari n'izindi n'abandi baba muri buri gice cya buri buzima bugize igihugu. Nta gihe na kimwe ibintu bishobora kuba byiza biri mu murongo umwe gusa. Buriya mu Bushinwa muri iriya CPC nubwo iboneye ubutegetsi ariko hari andi mashyaka ku ruhande. Ariko muri CPC mo imbere habamo abantu bari opozisiyo n'imbere bakabikoramo imbere kandi bari mu ishyaka ryo ku butegetsi. Yego abantu bari muri iyo mu bucuruzi abacuruzi babimenye ko dukeneye opozisiyo ikeneye ubushobozi bwabo sinanjye gusa opozisiyo yose muri rusange. Niba ushobora guca kuri hoteli ukanywa champagne 300,000 uyu muvuga uti ariko kampani yanjye nasize hariya irise cyuwa gute ku buryo ejo mu gitondo batazanshinja imisoro kubera umuyobozi w'urwego runaka dufitanye ibibazo gusa ugasubira ku isuka. Isoko cy'abacuruzi bo badaharanira iyo myanya cyangwa se kuyobora urwego rw'ubucuruzi mu gihugu ngo bumve ko nabo bakwiye kumfata ijambo. Uburyo sisiteme yubatse biragoye ko umuntu uwo ari we wese yakwinjiramo kereka iyo ari abo mu butegetsi bagushatse. Umucuruzi wese bashaka bamwinjiza buryo mu butegetsi niko hano byubatse. Ariko ngiye inama nagira abacuruzi kugira ngo bazagire igihugu kizima batangire batange support muri opposition. Noneho imuvuga ngo naka opposition gato nikagibona support. Iza opposition nini irimo n'abantu bari stresseriye nk'uko bye muvuga muri opposition ntabwo harimo abantu bari seri. Nta muntu ntabwo reka nkubwire usibye nkatwe gutya twihambira turacyari abana b'abajene. Ntabwo turakenera ibifaranga byinshi akayabo nta miryango dufite tugora cyane ngo ikenereho amamiliyari
ushobora nama miliyari ukeneye amafaranga yo kwishyura inzu turimo nk'ubu nyine 100,000 uyu munsi kwanza ubwo ni kuwa kabiri ubwo ni kuwa mbere abantu bazabyumva turi ku cyumweru ariko nari nkeneye ku cyumweru ubu ngubu nshobora gukora iki kiganiro abantu 10,000 bakakireba hakabura umuntu wo gutereka apana mu bantu basanzwe bayatanga ndavuga mu bantu bashya gatariko nibaje ariko akeneye 100,000 kandi adashaka kuvuna mu bantu bari basanzwe akaba bivuze kuki nta mu 100,000 ntirwo nambaza agahita yandika reba nimero yanjye akabohereza yajya ku mwajenti ngo ndi kuvuga abacuruzi bari mu Rwanda yakoresha za Dreamit abari hanze icyo gihe nitugera kuri urwo rwego nibwo tuzagira opozisiyo nzima apana kuba ari abantu batanu batandatu wenda bakwihambiriyeho bakubwira tuzaba tugushakire uburyo ubaho ntekereza ko icyo gihe nitugira igihugu community imeze gutyo tuzagira n'ubutegetsi buzima nta mpamvu ni mu butegetsi ubundi FPR nta n'impamvu idafite yo kudukandagira burya wego urajya muri opozisiyo yose urasanga nta mafaranga arimo abo bajya bita ngo umutwe w'iterabwoba ubona bo muri RNC nibo ujya kubona ukabona bari kuvuga ngo Rujugiro yatanze 1,000,000 ngahe z'amanyarwanda rarara ariko muri zino opozisiyo zisanzwe abandi nta muntu wabona yatanze arenze ntabona no mu manza zaziri zo kwa rusesa bagina ni ahantu hari aho ugeze wumva avuga ngo yatanze 20,000,000 by'amadolari nkawe kereka 150,000 bavuze byavuye muri perezidansi Lusaka Zambia reka tugushimire wakoze ubwo hanyuma abantu badutera inkunga igihe ibintu bigeze pe simbabeshye nibwo dukeneye amafaranga kandi uko iminsi igenda ishira bigenda birushaho gukina amafaranga ariko natwe niko bigenda bibyara umusaruro kurushaho niyo mpamvu basigaye banabona aya mashusho se mbere bari kuyabona ariko natwe ntabwo tuba twicaye ntabwo tuba twicaye reka tugushimire tukwifurize kugira ibihe byiza ubwo tuvuze kujya gusura umujyi w'umunyapolitiki ubwo wenda n'ibindi tuzamenya nyuma yaho hanyuma ubwo n'abakunzi umwe nicyo tubashimire namwe tubifurize kugira ibihe byiza inkunga zanyu zirakenewe yaba inkunga y'amafaranga niba inkunga y'ibitekerezo byose biba bikenewe ubwo mwese turabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka yego wakoze cyane shema